kandi wari hafi kugerayo ese nurikira kuragwa kwawe kumaze iki korera ijuru dasubira inyuma mu Kristo tubimenya isi nikagushuke komeza inzira uzagerayo ushatse wahinduka none wahinduka Pawulo wari Sawuli Imana yaramubabariye igisambo ku musaraba nacyo kirababarirwa ese wahuri ruharwa kurusha umusambanyi Mariya tuzi imbere ye natwe turababarirwa ushatse wahinduka none wahinduka Pawulo wari Sawuli Imana yaramubabariye igisambo ku musaraba nacyo kirababarirwa ese wahuri ruharwa kurusha umusambanyi Mariya Yeah.